None se chéri, naguha hanze uharambiwe, twakwigiriye mu nzu ko ariho heza? Nta kibazo, tugende, umpe n'akaribo ndebe no mu nzu yayo. Tugire ngo n'amazi yo kunywa. Yego. N'izuba rimeze nabi. Cyane rwose, ngwino ahubwo ni wowe wanjye. None se chéri, naguha hanze uharambiwe, twakwigiriye mu nzu ko ariho heza? Nta kibazo, tugende, umpe n'akaribo ndebe no mu nzu yayo. Tugire ngo n'amazi yo kunywa. Yego. N'izuba rimeze nabi. Cyane rwose, ngwino ahubwo ni wowe wanjye. Uriya ni petit frère, kiriya cyana baziranye hera. Sha petit frère, urabeshya, reka nkoge runono nkukurikirane. Sha ndebe nanjye nirebe. Mbega icyana, ariko uraryoka kuvuga petit frère njyana icyana kimwe gusa, nanjye mbari inyuma. Yewe, Nanjye ndimo gende. Petit frère, raporo zawe, uzi ko bagiye no mu nzu? Sha, nanjye kiriya mu minsi iri imbere ndagiporeza, sha ndacyitera. Dore nyashi, dore nyashi, dore icyana, dore ubuzungu. Sha petit frère, urabeshya, nanjye ubu ndamufata nazamuporeza pe. Papa we, papa we. Bite cyane undi ko mba mbona uza wayagaye, ni ibiki byawe? Cye ntukaze nyabagu. Umva papa we. Rwana rwasaze gusa. Erega twenda kungana. Ariko umva, ariko umva wacyana, umva narakwibyariye, ariko mbona ubura amakaburo cyane. No. Eh? Ubu waswo? Papa, ntoreze se wambyaye. Njyewe? Ese navukiye amezi ishenga? Narakubyaye, ariko imico yawe sinayibyaye. Ese Gatoya se wamubyaye? Ubu si ubuvuye? Gatoya se wamubyaye? Ubu uvuye? Subiza, Gatoya se wamubyaye? Gatoya se wamubyaye? Nabyaye gato, ariko si None kandi ni njye gakuru, kandi twavukiye Ntabwo umunsi umwe. nabyaye ibyo bigambo byawe wowe. Ubwo reka nkubwire inkuru zishyushye ntwaya. Ata amagambo yawe ntabwo njya nshaka Uzi kuyumva. Gatoya? Gatoya. Ndamubaha. Kuko wowe amagambo uvuga ni ay'ubusazi gusa, nta kindi Wapi? kintu. Wapi, umva. I don't want peace. I want problems always. Afite icyana gifite amagwede. Ngiki? Gatoya afite icyana gifite amanyashi nyashi n'inyashi. Gatoya? Gifite amagwede. Ni bya bigambo byawe. Kikizungu uzaba bireba. Ntukamvugire umwana, ntukamvugire umwana. Do. Eh? Nyashi zidendera ndarebye, ndumirwa. Hanyuma se ibyo binyashu ubibonye ute? Ubonye uvoge ubundi se wowe ujya ubasha kureba ukamenya nyashira? Cyane, ziteretse yo, icyana kirateretse warake. Ubwo nkaya. Papa, ntabwo wabyemera, ntabwo wabyemera. Ibyo ntabwo nabyemera byiboneye. Icyana giteretse, tubona gifite n'amabengeza, giteye amabengeza. Si ureba nijoro ntiwakoresha itara. Ndekera umwana sha, jya undekera umwana, jya undekera umwana sha. Ndagifata kiriya cyana, afite igihumbi cyane. Uriya niwe mwana, nawe ubundi wowe byihorero, jya ujya mu byawe wakizerereze we cy'ikigo gusa. Ubu basore, sore ko ndi kubikubwira, bureka. Dore icyo cyacyana nicyo uzakizana mbere gifite amanyashi kizunguza nyashi ki Ibigambo byawe byo ndabimenyereye, ntabwo Hagashye. ntabwo nakwirirwa mu gitereko. Hagashye. Ntacyo, reka nisubire imihanda igihe mundi mba nibereye uw'imihanda. Genda, ubundi sinzi n'ikiba kikuzanye kunsakuriza, ubuze kunsakuriza gusa. Shaka toya wanjye yarwaye koko. Ubu se umwana wanjye ko ariwe nari mfite iruhande rwanjye ushobora kumenyera buri kimwe, none gatoya akaba yarwaye koko, ndabigenzana? Ubu se njye kumugurira imiti se? Reka nze mpamagare cya Gakuru numve ko ndebe ko nagituma kijye kumugurira imiti. Gakuru, Gakuru, si cyagiye he iki kigodyera? Gakuru asundi buriya rugoryi ruba rwambaye kuriya rwirirwa rwambaye gusa, ndamutuma kwa muganga ubundi banamwakira. Nanjye se ndabigenza ntera? Reka nze mbe ntekereza ukuntu ngiye kubigenza se, cyangwa mpamagare muganga aze amuvurire hano. Reka nze mpamagare muganga numve. Akize saramba se kirahamagara hamagara ngo Gakuru, Gakuru, Gakuru se, Gakuru mubi. Ahubwo ubu ngubu kuva yarwaye sha nibwo ngiye gufata icyana cye ngo Gakuru ngo ajye ngo kuzana imiti, bose bagiye bakayizana, ndaje nze ngifate sha, nanjye ntoroshera, reka ngende ngifate. Jesus is Lord. Ni hano kuri uriya muryango w'umukara kanze sha. Ameze neza, ameze neza. Njyewe. Weho? Uzi ko wambaye gutya? Ahubwo banza umpobere, ndakubwira. Oya, waje ufite impamvu wambaye bino byera bisoza. Wese ibyo byatuma utankunda rero chéri. Mbese Cyangwa duhura no gutya wari wambaye, duhura no gutya wari wambaye. Iki ni icyangwe. Aya nawe ujya usirimuka ntuguze ikintu n'igiki wambaye. Reba, iki ni icyangwe waraye, ubwo mpobera. Aya dore na pano ukuntu imeze. Reka nkubaze, ntabwo unkunda se? Se nyine she ndagukunda, ariko nyine nawe ujye uhindura. Se none se ukunda imyambaro? Reka masike byirengagize. Urumva nkubwire. Aho nyine ugerageza nyine wambare neza. Iyi Nawe. ni style, urumva, iyi ni style igezweho. None se nanjye nimbona wambaye ijipo igera hano ku birenge nzakwanga? Cyane nyine nuko ngukunda, ariko aho urimo nagukunda nawe wambaye nyine. Basi wari umeze gute? Mpobera, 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 yewe we. Ega ntabwo nawe ndagukunda. Umutima uguwe neza. Ingo se. Reka tube tuganira rero. Tujye hariya nabi. Tugende. Twicaye hano. Ino ntebe y'abashyitsi. Ahangaha. Yesu. Buriya ariko wari umeze neza. Sha meze neza, nta kibazo. Buriya nanjye urabona iki cyangwa cyanjye, urabona n'ibishokoro n'iki byose byangiyeho, ariko buriya Ariko uvuye mu gihuru. Nyine naje ndagenda. Urimo uragira ihene z'iwanyu. Noneho nagira ngo ngire mutungure ndebe uko uri bunyakire, ariko wabanje kunyakira nabi. Oya, njye buranjye natunguwe cyane ni ukuri pe, kuko nyine ukuntu nabonaga nyine wambaye neza, nawe ariho nawe byagutungura. Ese ukunda imyambaro nyine, uzajya uhora ubona umuntu yambaye neza buri munsi? Oya nyine, ariko nabonaga nyine Ariko usirimutse wambaye neza. Ibi ni neza, iki ni icyangwe, iyi ni style mba Ariko uvuye mu kazi. nitayemo. Mba mvuye mu mirimo, ndakora. Jesus is Lord. Iyi. Imyambaro se wabijyana mu kazi? Ngira ngo nkutungure, njye mba ndi ku cyangwe, subize se wambaye. Yego. Eh, mba ndi ku cyangwe. Umunsi nabyambaye ujye umenya ko ari surprise nkuzane. Oya rwose chéri, ukuntu uko waza wambaye kose rwose sibyanguraho kutagukunda, njye ndagukunda cyane nakumva. Cyane. Cyane ariko. Urukundo rurikubye, rurikuba, rukikuba ibihumbi n'ibihumbi. Cyane rwose. Rega urukundo ntabwo bivuze ko kuba wambaye imyenda myiza cyangwa se imyenda, nubwo waba wambaye ubusa nabwo. Iyo wambaye boxer yonyine. I don't want peace. Mva, mva. I want problems always. Boxer yonyine kandi wari ubanje kureba Oya, ikirango. none ntabwo wakwambara ubusa nawe nyine nawe. Nyine se simvuze boxer yonyine? Oya. Wari ubanje kureba icyangwe, mbona uracyitegereza, uracyitegereza, wacyanga. Igihe buriya nyine bwa mbere nyine biramanje biranungura cyane, bati chéri wanjye kabo yambaye neza, uyu niwe cyangwa banuburiye? Ubwo rero. Oya, bagutubura gute? Gusa umukobwa mwiza ukwiye ibyiza nkawe, urumva nanjye mba ndi tayari kuguha ibyiza. Uzajya umbona nkeye nkeye, nsa neza nyine, cya cyangwa cyanjye nyambaye cyiza nyine ukunda. Wowe humura, nanjye ndaje kujya nguha ibyiza, ariko no rimwe na rimwe uzajya umbona si uku nguku nambaye uku nyine ndi kugutungura. Oya, nta kibazo chéri. Ubwo rero reka ngende, ariko uzirikane akantu kavuga ngo nzajya ngutungura. Yinga se. Nzajya ngutungura. Ntacyo, reka nkwereke tugeze iriya hirya murenze amarembo. Ese wumva se, merekeza, merekeza.